ijoro ubwo Nora yamenyaga ko atwite umuryango wose warishimye. Nyuma y'imyaka 8 yose bategereje barira basenga bapfukamira Imana yaje kubumva ibaha umugisha isubiza ibyifuzo byabo. Icyo gihe iyo yari yo ndaye ya mbere. Ibyishimo mu muryango ndetse mu rugo rwabo byari byinshi cyane. Buri umwe wese yaramuhobeye. Umugabo we John yabonaga akamwenyu mu maso. Imitima yabo yari yuzuye icyizere ndetse nishimwe. Nijoro ubwo Nora yararyamye ku buriri, nuko umugabo we John arangije ashyira ukuboko ku nda ye, noneho arangije aravuga, warakoze Mana. Umugabo yari yishimye kandi yumva afite amahoro, nuko arangije aramworosa, nuko Nora akomeza asinziriye. Ariko ugusinzira kwe ntabwo kwigize kubamo amahoro. Yaje kurota aryamye mu bwiherero, amaguru ye yarafunguye. Nora yabonaga umuntu apfukamye hagati y'amaguru ye. Ubwo rero agerageza kureba uwo muntu wari we, yahise atungurwa. Yari mukase witwaga Agata. Agata yarapfukamye hagati y'amaguru ye arakaye cyane, noneho arimo akanda ku nda ye cyane, akanda asunika cyane. Nora yarahise asakuza cyane, ararira cyane, amarira atangira kumanuka mu maso, arimo yinginga Agata amubwira ati hagarika hagarika. Ariko Agata yarakomeje arakanda, noneho akajya amukuramo abana abashyira mu bwiherero. None yarangiza agahita flashinga abana bakamanuka muri toilette umwe kuri umwe. Uko yumvaga amazi amanuka muri toilette ndetse n'abana barimo bamanukamo, none agahita avuga ati hoya hagarika, rekeraho please, ndakwinginze rekeraho. Nora yararize ariko arira ari mu nzozi, ariko Agata ntabwo yigeze ahagarika. Ububabare bwari bwinshi cyane. Noneho Nora atangira gusakuza cyane, noneho arataka ashaka kugira ngo arwanye uyu mukase. Noneho ako kanya yahise akanguka, arimo atitira cyane, umutima utera cyane. Arangije aravuga ati zari inzozi. Ariko ubwo yahitaga areba hasi, areba ku mashuka ye, yahise abona amaraso. Amashuka ye yose yari yuzuye amaraso. Akibona atangira kuvuga ati no Mana, ngerageza Mana, ntumbwire ko ibi bintu ari ibyo, no. Atangira gusakuza cyane, nuko ugusakuza kwe kwahise gukangura umugabo we John. Nuko John akigera aho ngaho yabonye amaraso menshi cyane, abona amashuka yahindutse amaraso, yahindutse umutuku. Atataye isegonda na rimwe yahise afata umugore we, arangije aramwirukankana amujyana kwa muganga. Ariko amugejeje kwa muganga byarangiye. Dr yahise ababwira ati inda ye yavuyemo. Nora yahise amera nkaho isi mugwiriye. John ndetse n'umugore we bararize cyane, barira mu cyumba ahangaha kwa muganga. Inzozi zabo bari barategereje imyaka yose 8, ubu ngubu zari ziburijwemo. Umunsi wakurikiyeho Nora yatunganyije imyenda, arangije apakinga akabaga gatoya, aravuga ati ndashaka kujya gusura mama. Ahangaha yarakeneye umuntu umuhumuriza, yarakeneye umuntu wumva akababaro ke. Ubwo yarageze rero mu nzu iwabo, arimo yinjira muri koridori, yahise ahura na wa mukase Agata. Ako kanya yahise atangira gusesura umeza. Yumvaga afite urujijo niba yamuvugisha cyangwa se yamucaha akagenda. Inzozi yari yagize zonyine kuri uyu mugore, noneho yanakanguka akabona zabaye impamo. Byari byamuteye urujijo rwinshi cyane, atekereza nimba uno mugore hari uruhara bifitemo. Ubwo rero Nora yari atarahitamo icyo yakora ako kanya, Agata yahise afungura amaboko, noneho aramuhobera cyane. Arangije avuga ati mwana wanjye urakaza neza mu rugo. Nora arangije asa nkaho ahigima mu gakeya, noneho arangije aravuga ati murakoze cyane. Ako kanya noneho arangije ahita amurekura asubira inyuma. Nuko muri ako kanya mukase aramwitegereza, arangije aramubaza ati Nora umeze neza, ndabona utishimye, uragaragara nk'umuntu unaniwe cyane. Noneho arangije Nora aramusubiza meze neza. Nora yamushubije yihuta ariko yirinda kurebana nawe. Nuko arangije amubwira ati reka njye kureba mama wanjye. Yahise ava aho ngaho, asiga Agata aho ngaho ahagaze muri koridori. Agata ariko byari byamuyobeye ibyo abonye. Nora akigera mu cyumba cya mama we, noneho kwifata ntabwo byari bigishoboka. Yahise atangira kurira cyane, amarira atangira gushoka mu maso. Nuko mama arangije avuga ati Nora kuri kurira cyane byagenze bite, urimo urantera ubwoba. Nuko Nora arangije abwira mama ati mama inda yanjye yavuyemo, nabuze umwana wanjye.
nuko mama we arangije aramufata aramukomeza ko aramubwira ati mwana wanjye wihangane cyane komera. Nora arangije aratangira asobanurira mama we buri kimwe cyose uko byagenze, amubwira uko yarose, amubwira uburyo yavuye amaraso menshi. Nuko arangije abwira mama ati mama genda kika ko Agatha afitemo uruhare mu ibi bintu, ariko mama we arangije amuvugiramo yihuse. No mwana wanjye witekereza gutyo, rimwe na rimwe amadayimoni ashobora gukoresha isura y'umuntu ukunda kugira ngo agutandukanye nawe. Agatha yatubereye umuntu mwiza kuva papa we yamushaka, ndetse n'igihe yari atarabona abana yagufataga neza nkaho uri umwana we. Ntabwo ntekereza yuko ashobora kukubabaza. Nora arangije amubwira ati ariko mama. Nora agiye gutangira kuvuga, mama we ahita azunguza umutwe aramubwira ati ntega amatwi mwana wanjye, reka dusenge cyane kandi twizere Imana, humura ntabwo iri ngiri ari iherezo, wowe gumana icyizere cyawe. Mama we ayo magambo yavuze arimo amukora mu mutwe, amukora mu musatsi. Ako kanya Agatha yahise akomanga urugi asa nkaho wabiciye ikiganiro bari barimo. Arangije ati mama Nora buri kimwe cyose kimeze neza. Nuko mama Nora yahise ahaguruka, arangije aramwegera barasohoka. Noneho mama Nora arangije afunga urugi gakeya, arangije amusobanura buri kimwe cyose, inzozi, ukuva amaraso, ndetse n'uburyo umwana we yakuyemo inda. Agatha yahise ababara atangira kurira. Nukuri kw'Imana birambabaje, yuzuye emosiyo. Ati nukuri ntago nzigera mbabaza umuntu n'umwana muri rugo. Arangije aramubwira ati Agatha ndabizi neza ko ahangaha yari amadayimoni ashaka kutwicira umubano dufitanye. Nuko ubwo ngubwo rero bahise binjira bose uko ari batatu baricarana. Agatha aratangira avuga ati njyewe hari ahantu nzi hari umuprofete. Uyu muprofete ni umugore w'umunyembaraga cyane kandi ni umukozi w'Imana. Ndizera neza yuko ashobora kurwana n'ibi bintu by'amadayimoni. Njye kubwanjye numva twajya kumureba, ashobora kudufasha. Nuko Nora ndetse na mama we babanza kubitekerezaho gato, basa nkaho batabyumva neza, ariko nyuma baje kwizera Agatha. Bose uko ari batatu bahise bahitamo yuko bazajyana bakajya kureba uyu muprofete kugira ngo byibuze barebe niba babasha kugira amahoro. Urugendo rwo kujya kuri uyu muprofete ntabwo rwari rworoshye, rwari rurerure cyane kandi rwari ruvunanye. Bagombaga guca cyangwa se bagataraverisa akavirage kamwe ko mu misozi miremire, ndetse bakambuka imigezi bakagenda ijoro n'amanywa. Ubwo rero bageraga kuri wa mugore w'umuprofeti, profeti yarabategereje. Yari umugore usa nkaho akuzemo ariko w'umunyabwenge. Icyo gihe yari yambaye ikanzu ndende y'umweru. Nuko ubwo binjiraga arangije atangira kureba wa mugore Nora, atangira kumwitegereza cyane ameze nkaho yarazi buri kimwe cyose. Arangije yitonze arababwira ati nimwicare. Nuko Nora arangije afata ikiganza cya mama we aragikomeza. Ubwo uyu muprofeti yafungaga amaso atangiye gusenga. Iki cyumba cyari cyuzuyemo amabuji menshi cyane ari kwaka. Nuko Nora afata mama we ibiganza aramukomeza cyane n'ubwoba bwinshi. Nora yashakaga kwirukanka. Nuko ako kanya ubwo yarashatse kwirukanka, profeti yahise afungura amaso. Nuko arangije yitonze aravuga mu ijwi rituje cyane. Arangije abwira wa mukobwa ati Nora uri gukurikiranwa n'imyuka ifite imbaraga nyinshi cyane yo mu mazi maremare. Iyi myuka mibi ituruka mu mazi maremare cyane. Rero iyi myuka yahujwe nawe kuva wavuka. Buri gihe rero ibigomba gutera ibibazo mu buzima bwawe. Rero ugomba gukora isengesho ridasanzwe kugira ngo iyi myuka ikuvemo. Nuko wa mubyeyi mama Nora yicishije bugufi afata mu biganza profeti, arangije amubwira ati ndakwinginze kora ibishoboka byose ukize umwana wanjye. Nuko wa muprofeti arangije azunguza umutwe ariko gakeya. Nuko arangije aramubwira ati ibi bintu ntabwo bishobora gushoboka, umugabo we atari hano. Ugomba kugaruka mu gitondo uzanye n'umugabo we. Kandi ikintu cya kabiri, ugomba kugira ikintu uzana cyo mu bwana bwa Nora. Byibuze ushobora kuzana umwenda we akiri agahinja. Nijoro turatangira amasengesho ya mbere. Njyewe na mukase dushobora gukora amasengesho nta kibazo. Nora araza kugumana natwe, ntugire ubwoba, araza kuba arinzwe. Ariko mama Nora yumva bimwanze mu nda. Umutima we wari wuzuye ubwoba bwinshi cyane. Ntabwo yashakaga gusiga umwana w'inyuma, ariko nta mahitamo yari afite ahangaha.
nuko arangije afata umwana we Nora mu biganza, arangije aramubwira ati mwana wanjye komera, ndaza kugaruka mu gitondo nzanye na John, izere Imana kandi wizere n'abo bagore ko bari bugufashe. Uko mama we yavaga aho ngaho, Nora yatangiye kugira ubwoba cyane ndetse bugera no mu gifu. Ubwo Prophet yararimo ategura amasengesho ya nijoro, uyu muprofete yasaga amabuji ndetse akagenda atera amazi aho mu cyumba hose, arimo avuga amasengesho ariko yavugira mu mutima. Agata yarari iruhande rwa Nora, arimo amuhumuriza, amubwira amagambo yo kumuhumuriza, amubwira ngo mwana wanjye ntugire ubwoba, turi hano kugira ngo tugufashe. Ariko uko ijoro ryagendaga rikura, Nora yatangiye kubona yuko hari ibintu bidasanzwe hano muri iyi nzu. Yabonaga byanze bikunze hari ibintu biri mu beho bidasanzwe. Nuko muri iryo joro, igihe buri kimwe cyose cyari gicecetse, nuko Prophet arangije ahamagara Nora mu cyumba gitoya cyari cyuzuyemo amabuji. Iki cyumba ukirebye wabonaga ko ari icyumba kidasanzwe, nta kintu na kimwe wumvaga yabaga uri muri iki cyumba usibye amagambo y'uyu mugore w'umuprofete. Arangije aravuga ati Nora ngwino hano. Amaso ye yararimo yakamo urumuri rw'aya mabuji. Nuko arangije aha Nora umwenda w'umweru, arangije avuga ati fata uno mwenda uwuzengurutse mu gatuza, none nurangiza ufate mu kiganza. Nora arabikora nk'uko abimubwiye. Ubwo yarimo yishyiraho uyu mwenda, yari afite ubwoba bwinshi cyane mu mutima. Nuko arangije atangira gukurikiza ibyo Prophet yari arimo amubwira ngo akore. Nuko arangije atangira kwitekereza buri kimwe cyose hano muri iki cyumba, afitemo akoba gakeya ariko nanone afite icyizere, avuga ati byanze bikunze ahangaha ndi buhabonera igisubizo. Atangira muri we kwivugisha ati wenda ibi byaba ari byo, wenda ibi ngibi bishobora kurangiza ibibazo byanjye. Nuko ako kanya Prophet yahise atangira gusenga nanone. Ijwi rye ryari riranguriye ku buryo ryakubitaga ku bikuta by'iki cyumba bikongera rikagaruka. Amagambo yari kuvuga ari amagambo adasanzwe kandi amagambo akomeye. Nuko Nora yafunze amaso, noneho atangira gukurikira buri kimwe cyose ko kiri kugenda aho ngaho, ariko ubwoba bwe bwarimo buzamuka bukura buri segonda. Nuko hashize isaha imwe, Prophet arangije azana umugozi munini. Nuko arangije afata amaboko ya Nora atangira kuyahambira. Nora umutima utangira kumusimbuka, ati ese nukubera iki uri kumpambira? Ariko amubaza ijwi rye rifite ubwoba. Nuko Prophet arangira abwira ati mwana muto ugira ubwoba, ubu ni bwo buryo bwonyine bwo kwirukana amadayimoni akurimo. Nuko Prophet muri ako kanya amaze kumuhambira, yahise azana udukoni tune mu ntoki ze. Nuko arangije atangira gufata buri kamwe akubita wa mwana Nora mu mugongo. Nora atangira kubabara cyane, atangira kurira. Nora ngaha yararize cyane ubwo uyu muprofeti yararimo amukubita. Nora ati nukubera iki uri kunkorera ibi ngibi? Nuko uyu muprofeti arangije amubwira, uyu mugore arangije amubwira ati ihangane, uku kubabara uri gucamo niko kuri bukubohore, nibwo buryo bwonyine bwo kwirukana amadayimoni muri wowe. Nuko uyu muprofeti yakomeje gukubita uno mwana mu mugongo. Nora yagiye kurangiza, Nora yacitse intege, amarira yari yamushizemo. Nuko Nora arangije arapfukama, afunga amaso, atangira gusenga Imana, atangira kwinginga Imana, avuga ati Mana nyagasani ndakwinginze, reka iri ngiri riba ryo herezo ryo kubabara kwanjye. Ubwo rero bwacyaga mu gitondo, Agnes ndetse na John bahise bagera aho ngaho, bazanye buri kimwe cyose wa mugore w'umuprofeti yari yababwiye ngo bazane. Bari bazanye imyenda ya Nora akiri umwana, ndetse bazanye n'agafoto ka famiye akiri muto, akiri akana. Ubwo John yarebaga umugore we Nora, umutima we wahise umeneka. Isura ye yari yananiwe cyane kubera kurira, umugongo we wari wangiritse kubera inkoni nyinshi. John yarebye umugore we, amarira atangira gushoka mu maso. Nuko arangije aramuhobera, aramukomeza, arangije aramubaza ati ninde wakoze ibi ngibi, ninde wagukoreye ibi ngibi? Ahangaha yamubajije n'uburakari bwinshi cyane. Nuko Nora arangije areba hasi, amarira atangira gushoka. Nora arangije arahumekamo gakeya, arangije aramubwira ati mugabo wanjye ibi birarangiye. Yabimubwiye agira ngo byibuze amuhumurize. Nuko wa muprofeti arangije asohoka mu cyumba,
arangije azana akantu kameze nk'ishanga, arangije aramubwira ati fata kano kantu nurangiza ukambare mu rukenyerero rwawe, ntuzigere ugakuramo, aka ngaka kazakurinda imyaku yose, kazakurinda buri kimwe cyose gishobora kugutera, wambaye kano kantu nta kintu na kimwe gishobora kuguhangara, ndagusezeranya yuko nta na rimwe uzongera gukuramo inda. Nuko Nora na John bahise bava aho ngaho, imitima yabo yari iremereye cyane ariko bafite icyizere. Ubwo rero barimo bagaruka bajya mu mujyi, barimo batekereza ko byanze bikunze inzozi zabo zarangiye zitazongera kugaruka, ariko hari ikintu bari babonye kidasanzwe. Ubwo hari nijoro bicaye mu cyumba, bicaye ku gitanda, John afite igitambaro ndetse n'amazi ashyushye arimo akanda Nora hahandi bamukubise. Icyumba cyari gicecetse aha ngaha, nabo bacecetse ntawe uvugisha undi usibye guhumeka gusa. Ubwo John yitonze arangije aramubwira ati be, ese uratekereza ko uriya umuprofeti ari umuprofeti nyawe? Nora arangije aramusubiza ati nibyo John, uriya muprofeti ni umuprofeti nyawe. Mukatata yambwiye yuko kugira ngo abashe gusama ari uko yabanje kujya gusura umuprofete. Ntabwo nigeze mbikubwira mbere kubera yuko nari nacanganyikiwe, nanjye nashakaga ibisubizo. John arangije aracecekamo gakeya, ariko muri we atangira gutekereza avuga ati hari ibintu bidasanzwe hari ahantu. Ko John arangije aramubwira ati kuri njyewe ndabona biriya bintu atari byo. Nora ntabwo yahise amusubiza ako kanya, yahise yitegereza ku gikuta, ubwonko bwe ndetse n'intekerezo ze atangira kuziganisha ku ijoro ryatambutse, ku byamubayeho ijoro ryatambutse, uburyo yakubiswe, amasengesho, imbaraga zidasanzwe yabonye mu cyumba. Ese koko inzozi zari zahagaritswe cyangwa nibwo zari zigitangira? Nyuma y'amezi 2 Nora yongeye gusama, ibyishimo byari byinshi cyane. Yahise yiruka akajya kubwira umugabo we ko atwite, ari kurira amarira menshi cyane y'ibyishimo. Arangije aramubwira ati nakubwiye ko uriya muprofeti ari umuprofeti nyawe, amasengesho yacu ari gukora ndetse n'urusengero rwe ruri gukura cyane byihuse kubera imirimo myiza yadukoreye mu izina ry'Imana. Nuko John arangije ahobera umugore we aramwegereza, ariko John muri we ntago yari yemezwa. Arangije aramubwira ati reka dukomeze dusenge. Ibyo ngibyo yabimubwiye yitonze. Nuko ubwo rero batangiye kugura ibintu, batangira kwitegura umwana. Nora yakomeje kugira ibyishimo byinshi cyane, ndetse uko yajyaga kwa dogiteri agiye gukoresha check up, dogiteri yamubwiraga yuko umwana ameze neza nta kibazo. Ubwo rero batangiye kugura buri kimwe cyose kugira ngo bitegure umwana. Buri kimwe cyose cyari kimeze neza kugeza ubwo inda yagejeje ibyumweru 20. Iryo joro neza inda igejeje ibyumweru 20, ubwo Nora yarasinziriye, yongera kurota nanone ari hahandi yarose mbere ari mu bwiherero. Yari aryamye hasi ndetse amaguru yafunguye, wa mukase Agata yarahagaze hejuru ye nanone arimo amukuramo abana abajugunya muri tuwarete, ndetse agaflashinga amazi bakamanuka muri tuwarete. Nora yarongeye arataka cyane amwinginga amubwira ati hagarika ibyo bintu uri gukora, ariko Agata ntabwo yigeze amwumva. Nuko yahise akanguka ako kanya, umutima we uri gutera cyane. Ako kanya akireba amashuka ye abona amashuka yuzuye amaraso nanone, arangije ahita yikanga aravuga ati no, ntabwo bishoboka, no birongeye nanone. John yahise akanguka ako kanya, arangije ahita amufata aramwirukankana amujyana kwa muganga, ariko nanone byari byarangiye. Dogiteri yahise amubwira ko yakuyemo inda nanone. Guhera uwo munsi noneho agahinda kabaye kanini kurushaho. Nora yarasamaga, ariko nyuma y'ibyumweru 20 inda yagombaga kuvamo. Bagerageje kujya kwa dogiteri batandukanye mu bihugu bitandukanye, ariko abadogiteri bose bahurizaga ku kintu kimwe, nta kintu na kimwe babonaga nk'ikibazo kuri Nora. Nuko mukase yakomeje kumukomeza, arangije aramwihererana aramubwira ati mwana wanjye, icyizere cyawe kiracyari mu maboko ya profete, uriya ni umugore w'Imana. Ndabizi neza yuko uzi inkuru yanjye mbere yuko papa wawe ashaka mama wawe. Ngewe nari ingumba,
imyaka 18 yose. Ariko ubwo nahuraga n'uriya muprofete buri kimwe cyose cyarahindutse. Mu myaka 2 nahise mbyara, nibwo nabyaraga uriya mukuru wawe. Wowe guma kuri uriya muprofete, ndabizi neza ko byose azabyirukana kandi intsinzi izagaragara. Uru rugamba tuzarutsinda. Hashize imyaka 2 yose Nora akomeza gukuramo inda. Buri byumweru 20 uko byageraga Nora yakuragamo inda. Nora byaramuyobeye, atangira guta icyizere ndetse atangira kwiheba. Nuko ubwo hari ninjoro noneho Nora ntabwo yabashaga kwihangana, arangije afata mu biganza umugabo we John, atangira kurira. Nuko arangije amubwira ati John, noneho birasobanutse, Imana ntabwo ishaka yuko ngira umwana. Nabonye abagore benshi cyane basuye uriya muprofeti Tanda, ndetse nyuma aho bagahita bagira abana, ndetse n'inshuti yanjye Adora nawe yagiyeyo nyuma aza kugira umwana. Wenda Imana yahisemo ko njyewe nzapfa nta mwana ngize, ariko wowe sheri ntabwo bikwiriye. Ntabwo njye natuma ugira ingaruka z'ibibazo byanjye. John arangije azunguza umutwe, arangije amubwira ati no Nora, ibi byose tugomba kubicamo turi kumwe. Imana izadufasha kandi tuzagira abana bacu. Nuko arangije azunguza umutwe areba hasi, aramubwira ati John, namaze kuvugana na Agatha, ushobora gushakana na mukuru wanjye Terry, azaduha umwana. Ndakwinginze kora ibi ngibi ku bwanjye. Ko John arangije ava ku buriri arahagarara, nawe aramuhagurutsa. Nuko arangije John mu ijwi rirerire arangije amubwira ati ndahiye ku Mana, niko dushobora gusaba ibintu nk'ibyo ngibyo. Nora arangije amubwira ati John, ndakwinginze, nibwo buryo bwonyine dufite bwo kugira ngo tugire urubyaro. Terry ni mukuru wanjye, nta kibazo nuramuka mubyaranye umwana, byibuze twagira umuryango wishimye. Ariko John yarabihakanye, arabyanga. John yahise ababara cyane mu mutima ndetse ararakara. Nuko muri iryo joro John yaraye yicaye wenyine, ariko mu mutwe we harimo ibintu byinshi cyane. Nuko arangije muri we arangije arabwira Imana ati Mana, ndabizi neza yuko udashobora kuntererana, igihe kirageze. Mu gitondo cyakurikiye yahise atunganya igikapu, arangije abwira Nora ati mfite inama ya business, nzagaruka nyuma y'iminsi 3, ntugire ubwoba Nora. Nuko Nora arangije amubwira ati sawa, ugira urugendo rwiza sheri. John yahise yinjira mu modoka, aragenda hafi isaha yose kugeza ubwo yageze aho yavutse ku rugo rw'iwabo rwa kera, ndetse aha hakaba ari naho ababyeyi be bari bashyinguye. Inzu yari yarasigaye yonyine, nta muntu uyibamo. Yahise yambura imyenda, akenyera isume, arangije yinjiramo imbere muri ya nzu, arangije acana buji, noneho arapfukama. Nuko arangije asaba Imana, arayibwira ati Imana, mfasha unyereke, ese ibibazo byanjye biri guturuka hehe? John atangira gusenga, amarira atangira gushoka ari menshi. John ahangaha yararize cyane, asenga iminsi 3 yose. Nuko John ku munsi wa gatatu w'amasengesho nijoro, ubwo yararimo gusenga, agiye kumva ijwi atazi aho riturutse riravuze, riramubwira riti ku cyumweru cya 20 cy'inda y'umugore wawe uzafate kariya kantu k'agashanga yambaye mu rukenyerero, nurangiza ukamukuremo ugatwike, noneho nurangiza upfukame usenga Imana, winginga Imana yawe. John ahangaha yabanje gutekereza, atangiye kwibwira ko wenda ari ibintu yarimo atekereza, ariko ibyo yaramaze kubyirirwa byari byo. Ubwo rero yagarukaga ageze mu rugo, John yagerageje kumvisha Nora yuko bakongera bakagerageza amahirwe. Nora yarabyemeye, baragerageza kandi mu gihe gitoya yaramaze kongera gusama. Nuko mu gihe rero Nora yari atwite, nta kintu na kimwe yakoraga, yahoraga aryamye. Ariko Nora atangira kujya ajya kwa muprofeti kumusura mu ibanga, atangira kujya gukora amakosa, agakora ibyo John yamubujije. Nuko igihe ibyumweru 20 byari bigeze, iryo joro noneho ubwo bari bicaye we na John ku buriri, nuko umugore arangije abwira umugabo ati sheri, uyu munsi reka turari dukanuye, ntidusinzire, ndashaka kureba aya madayimoni azagatwara umwana wanjye. John arangije arabyemera, ariko yari afite umupangu we. Nuko John arangije afata ibyo kunywa, arangije avangamo utunini dusinziriza, arangije amubwira ati sheri, nywa ibi ngibi, ndabizi biri bugufashe kumva umerewe neza. Nora yashatse kwanga, ariko nyuma aza kubinywa. Nuko hashize akanya gatoya amaso yatangiye kuremera, noneho
Nora arangije atwarwa no gutse arasinzira. Nuko ahangaha rero John ubwo yabonaga umugore akimara gusinzira, cyari igihe cye cyo kugira ngo akore plan ze. Yahise yitonze kugira ngo atamukangura, yahise amukuramo rya shanga wa muprofeti yari yaramwambitse, amukuramo iri shanga intoki ze zarimo zititira, afite ubwoba atekereza ko hari ikintu kidasanzwe wenda gishobora guhita kiba. Nuko arangije John aragenda ajya mu cyumba cye akoreramo amasengesho, afashe rya shanga umugore we yari yambaye mu rukenyerero. Nuko arangije avuga ati nyagasani ntabwo nzi ikiri bube ariko ndakwizeye. Nuko arangije afata umuriro, acana umuriro, arangije ashyiramo rya shanga. Nuko uko iri shanga ryarimo rishya, John atangira gusenga kandi asenga cyane, amarira atangira kumanuka ku matama ye. Ati imbaraga zose zitera umugore wanjye, zigatera umuryango wanjye, zigatuma nta byishimo tugira, zikanwarira abana, reka zirangire muri aka kanya. John iryo joro ryose ntabwo yigeze asinzira, yaragarutse yicara hafi y'umugore we aramwitegereza. Umugore we yari yasinzire cyane, yatwawe n'ibitotsi. Hakurya rero ibintu byari biri gucika. Agata yahamagawe na wa mugore Tanda ari we wa muprofeti. Nuko ubwo telefone yari gusona ari mu mwijima, ese ashikukira ijoro nawe afata telefone. Wa muprofeti Tanda arangira amubwira ati reka buri kimwe cyose uri gukora byuka witegure unsange hano ku rusengero. Ijwi rye ahangaha ry'umuprofeti Tanda ryari ijwi ridasanzwe, arimo asakuza ndetse afite ubwoba, yagize panike. Agata arangije aramubaza ati byagenze bite? Nuko wa muprofeti aramubwira ati hari ikibazo, wowe ngwino, hari ikibazo hano. Agata yahise yitegura ako kanya, ashyiramo imyenda, arangije ariruka akajya ku rusengero. Akihagera yasanze profeti yarakaye, umujinya mwinshi cyane ndetse n'ubwoba bwinshi cyane. Wa muprofeti Tanda akimubona aravuga ati narakuburiye, njyewe nagerageje gukurura Nora ariko ntabwo biri gukora. Uvuze ngo iki? Agata aramubaza, ijwi rye rifite ubwoba bwinshi cyane rititira. Nuko Tanda arangira amubwira ati yakuyemo rya shanga namuhaye. Agata ubwoba buhita bumwica, ntabwo ibyo ngibyo bishoboka. Yasezeranyije yuko atazongera arikuramo. Aba bagore uko ari babiri noneho byarabacanze ahangaha, ubwoba bwahise butaha imitima yabo. Profeti arangije akubita ikiganza ku meza. Nuko arangije avuga ati njyewe ndakurahiriye n'ukuri ntabwo ndi kubasha kumufatisha, nituramuka tudatanze igitambo mbere ya saa 12 uru rusengero rwose ruhita rushya, kandi nyuma yabyo ndahita mpfa. Noneho wowe ahita amutunga urutoki ariko ari gutitira, uzicuza buri kimwe cyose cyangwa uhinduka umusazi. Agata arangije azunguza umutwe n'ubwoba bwinshi cyane, ahita apfukama hasi atangira kurira. Njyewe narakubwiye ngo tumureke tumugerekera amahoro ye, urangije urakomeza urambwira ngo nazajya twita dufata abana be tubagira ibitambo kugira ngo urusengero rwawe rutere imbere ruzamuke. None dore uko bigenze. Nuko profeti arangije n'uburakari bwinshi aramubwira iki ntabwo ari cyo gihe cyo gutekereza ibyo ngibyo. Profeti angahe yahise atangira kuvuga nabi, arangije amubwira ati tugomba kugira icyo dukora aka kanya twihuse, kandi nimba tutagize ikintu dukora biraturangiranye. Bamaze isaha yose nanone bari mu kugerageza ngo barebe nimba bakurura uyu mugore ngo bongere bamwambura umwana we bamutangemo igitambo, ariko nta kintu byatanze. Amasaha arakomeza aricuma bigera saa 10 za mu gitondo. Noneho ahangaha batangiye kugira paniki nyinshi cyane, ubwo butangira kubica. Nuko profeti arangije afata Agata mu bitugu, arangije aramubwira ngo amahitamo yanyuma dufite ubu ngubu nuko ugomba kugenda ukamuzana hano mbere yuko saa 12 zigera. Agata arangije amubaza ati ndamuzana gute? Ubu ngubu ni nijoro, ntabwo ubu ngubu nshobora kumuhamagara umubwira aze hano, kandi uyanze ukunze kuva hari kugera hano ni iminota igera kuri 35. Rero kugira ngo azagere ahangaha amasaha araba yagiye. Profeti ahangaha yahise arakara cyane, atangira gukubita imeza, arangije aramubwira ngo va ahangaha ugende ujye kumuzana, ukora ibishoboka byose ku buryo umugeza ahangaha izuba ritararasa, kandi nuramuka utinze ndaza gupfa, kandi wowe urahita usigara wenyine, ni wowe ingaruka zose ziri bugarukeho. Agata asa nkaho ashatse kwanga, ariko ahita afata telefone atangira guhamagara Nora. Telefone yatangiye gusona ariko ntabwo bigize bamufata. Yarongera arahamagara, ariko noneho nyuma aza kumva
telefone bahise bayikuraho. Prophet arangije amubwira ati injira mu modoka ugende mu rugo ujye kumuzana, nta mwanya ahangaha dufite wo guta. Nuko umushoferi wa Prophet arangije ashyira Agata mu modoka ubwo bari kugenda bari mu nzira. Nuko Agata arangije abwira umushoferi ati irukanka cyane bishoboka. Uko bari kugenda imodoka yirukanka cyane mu mwijima ica mu biti. Agata muri we atangira kuvuga ati mana yanjye dore ibintu nisanzemo. Ubwo rero ubwo bari kugenda bagana ku nzu aho Nora yaratuye, mu nzu imbere John yarakomeje amasengesho ari gusenga cyane. Nora yaragisinziriye ntabwo yigeze akanguka, ariko ubwo John yarari gusenga yinginga Imana, umugore we nawe yarasinziriye, yari yagize ibitotsi bidasanzwe yasinziriye. Umuraba aho hanze warubaziye. Umushoferi yarirukanse cyane bishoboka. Urugendo rwari kumara iminota 35 rwo bamaze iminota 25. Nyuma y'iminota 25 bari bageze aho ngaho mu rugo kwa John. Ubwo bageraga aho ngaho kwa John, Agata ntago yigize ategereza ahise yirukanka agana ku rugi atangira gukubita urugi. Yakomeje gukomanga cyane afite ubwoba ari matitira. Nuko John agifungura, John yari yikarumye ubona nta kibazo. Agata arangije aratangira ati mukwe wanjye, ariko ibyo yabimubwiye ijwi rye risa nkaho riri gutitira rifite ubwoba. Nuko arangije aramubwira ati mukwe wanjye, Prophet anyoreje ahangaha arambwiye ngo mu kanya kari buze ya madayimoni azagatwara umwana wawe. Mu kanya gatarabageza ahangaha dukeneye gufata Nora tukamujyana ku rusengero kugira ngo amurinde. John arangije yegeka urugi yitonze arasohoka, afata akanya gatoya aratekereza, arahumekamo gakeya. None arangije aravuga arambwira ati oya, njyewe ndi hano, njyewe ndashaka gutegereza ayo madayimoni njyewe ubwanjye nkibonanira nayo. Nora ntabwo agomba kuvanga mu rugo. Agata ako kanya yahise atangira kuvuga cyane asakuza, John, nukubera ikiri kubuza umugore wawe kujya aharinzwe? Ese urifuza yuko ibi bintu bikomeza kuba ku mugore wawe, cyangwa se nukubera yuko ari wowe wari ubifitemo uruhare na mbere yose? John aramwihorera. John nta kintu yigeze amusubiza aho ngaho, yaramwihoreye. Ariko uko uyu mugore yari ari gusakuza cyane Agata, byatumye wa mugore akanguka. None warangije arasohoka aza kureba icyabaye. Nuko ubwo umugore wa John yasohokaga hanze, yasohotse arimo yikora mu maso n'ibitotsi. Nuko arangije akibona mukase bisa nkaho bimutunguye, arangije abaza ati ese niki kijya mbere hano? Nuko Agata arangije aridombokiza, mwana wanjye Imana ishimwe uri hano. Prophet yavuze ngo ugomba kuza ku rusengero aka kanya, tugomba kukurinda ndetse tukarinda umwana wawe. Abademoni barashaka kumufata bakamutwara. Nari ndimo ninginga umugabo wawe, ariko yahakanye yabyanze. Ubu ngubu rero ntangiye kubona yuko ari we utera ibibazo byose wari umaze iminsi ucamo. Nora arangije araceceka, ariko umutima we mu mutima atangiye gutekereza ibintu byinshi. Nuko arangije Nora arahindukira areba umugabo we John, arangije amubwira ati John, ni gute wankorera ibintu nk'ibyo ngibyo? Ese ni ukubera icyo uri kumbuza kujya kurinda umwana wacu? Ese ntabwo twababaje bihagije? John uko yavugaga muri ako kanya yavugaga yikarumye cyane nta burakari. Arangije amubwira ati Nora, nta hantu uri bujye. Ariko Nora muri ako kanya isi yirukanka atangira gushyiramo udukweto, gushyiraho kwambara udukweto, arimo yitegura guhita agenda. Nuko Nora arangije aravuga ati ngiye ngomba kugenda, ngomba kurinda umwana wanjye. John aho ngaho byaramurenze. John yabonye nta kindi kintu ashobora gukora. Umugore we yashaka kuva aho ngaho ngo ajye kurinda umwana we, ariko John ntabwo yashakaga ko umugore we yongera kujya muri ibi bintu. John yahise arakara muri ako kanya, arangije aramubwira ati nuramuka uteye intambwe ugatera intambwe uva mu inzu, ibyanjye nawe biraba birangiriye aho ngaho. Nora yaratambutse agana ku modoka, umutima uri gutera cyane ndetse n'amarira menshi cyane. Umutima we wari umutekereza uburyo agiye gushwana n'umugabo we, agatandukana n'umugabo we, umugabo we wabanye nawe mu bibazo byose baciyemo. Nuko Agata atangiye kubona ko uyu mugore Nora afitemo kuba yashobora kwanga kujyana nawe. Arangije amufata ku bitugu aramubwira ngo Nora, ugomba gutekereza ku mwana wawe. Niyo byasaba yuko utandukana na John, mwatandukana ariko umwana wawe akabaho. Nora yahagaze aho ngaho abura ikintu yavuga,
yabuze amagambo yo kuvuga, arangije arahindukira areba umugabo we John mu maso, ijwi rye ryari ryuzuye agahinda. Arangije aramubwira ati, John, nimba ari uku nguku ubishaka reka bibe, ariko ugenda akora buri kimwe cyose kugira ngo ndinde umwana wanjye. Nuko umugore arangije aratambuka yinjira mu modoka, nuko Miss Agatha arangije arirukanka yihuta amwinjiza mu modoka, arafunga abwira umushoferi ati imodoka tugende. Ariko mu gihe bari batangiye guhaguruka, nuko Nora ahita avuga mu ijwi riranguruye, hagarika imodoka, hagarika imodoka. Nuko umushoferi ahita ahagarara, Nora ahita avamo yihuta cyane. Nuko arangije aragenda yegera umugabo we, aramwitegereza, amaso yari yuzuyemo amarira menshi. Arangije amubwira ati, John, ndagukunda, wagumye mu ruhande rwanjye muri buri kimwe cyose naciyemo. Ntabwo ngiye nizera yuko ushobora kumbabaza cyangwa ngo ubabaze abana bacu. Ngewe ndaguma hano, ariko nihagira ikiba ku mwana wacu ntabwo nzigera nkubabarira. John yahise atangira kurira muri ako kanya. Nuko Agatha arangije ava mu modoka aza abakurikiye yirukanka, agiye kuvuga ngo, Nora, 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 ngwino tugende, ugomba kuza tukajyana ukarinda umwana wawe, igihe kirimo kiraducika. Nora arangije arahindukira areba Agatha, arangije amubwira ati, Big Mami, jya mu rugo, taha, njyewe ndaguma hano. Nuko Agatha arangije arapfukama ati, no, wowe ntabwo uri kubyumva, wowe ugomba kuza ukajyana nanjye. Nora muri we atangira gutekereza, kwibaza ibibazo, aravuga ati, se kuki uno mugore arimo ampatiriza kumukurikira? Nora muri we atangira gukeka uno mugore. Icyo gihe ubwo ngubwo amasaha amaze kugera saa 11 za mu gitondo, haburaga iminota 15 yonyine ngo igihe yahawe icyo kirangiye. Nuko wa mugore Agatha atangira gutitira intoki, atangira guhumeka insigane. Nuko arangije acika intege, ahita yikubita hasi arapfukama. Nuko arangije, ndicuza, ndabasaba imbabazi. Barangije aramubaza ati, ese uri muricuza iki? Agatha arangije noneho atangira kurira cyane. Arangije ati, yari ngewe, iyi myaka yose yashize nari mfitiye ishyari mama Nora, yantwaye buri kimwe cyose, yantwaye umugabo nakundaga, antwara urugo, none afite buri kimwe cyose. Umukobwa we yarashyingiwe, umuhungu we ameze neza, ariko reba ngewe, nta muntu ushaka gushyingirwa umukobwa wanjye, nabuze buri kimwe cyose, rero ngewe nari mufitiye ishyari. Ahangaha Nora yahise atungurwa, yahise yumirwa. Ibintu byose yabonaga mu ndoto, ibintu byose yabwiye mama amubwira ati, ngewe ndakeka uriya muka data, akamwemeza yuko atari byo, akamwemeza yuko mukase amukunda. Ahangaha noneho byasaga nkaho ibintu yarotaga byose byari ukuri. Nora yahise yifata ku munwa, abura icyo yavuga. Ubwo Agatha yari agikomeza arimo yicuza, arimo ababwira buri kimwe cyose uko cyagenze. Arangije aramubwira ati, Profeti ndetse nanjye dufata abana bawe tukabatangamo ibitambo kugira ngo urusengero rutere imbere. Buri gihe cyose uko watwitaga, twakoraga buri kimwe cyose tugatwara umwana wawe tukajya kumutamba. John yahise atungurwa ahangaha, umubiri we wose utangira gutitira, ubwoba buramwica. Ibintu yari yumvise ni ibintu bidasanzwe. Arangije mu ijwi rinini cyane aramubwira, ni gute mushobora gutinyuka gukora ibyo bintu? Nora ahita yifata ku munwa, amarira atangira gushoka. Arangije aramubwira ati, se nukubera iki? Nukubera iki ushobora kunkorera ibintu nk'ibyo ngibyo? Nuko ubwo ngubwo rero ukuri kwahise kwihuta, buri umwe wese yahise amenya ibyo ngibyo uko byagenze. Umuyobozi wa village yahise ahamagara Agatha ndetse n'abandi bayoborana iyo village. Agatha yahise yirukanwa aho ngaho muri iyo village, ahita amubwira yuko atazongera kwibeshya akarenza ikirenge cye akinjiza muri iyi village. Nuko hashize amezi makeya, Nora yahise yibaruka, abyara abana babiri b'impanga, abyara umwana w'umuhungu ndetse n'umwana w'umukobwa. Ibyishimo byari byinshi cyane ubwo Nora yabaga ateruye abana ndetse yicaranye na John. Wabonaga yuko imitima yabo yuzuye ibyishimo. Noneho barangije baravuga bati, twarabikoze, we made it. Noneho John agaseka, umutima we ubu ngubu wari ufite amahoro. Noneho arangije aramusubiza ati, yes, twarabikoze, we did it. Ndizera ko nta kintu na kimwe kizongera gutwara ibyishimo byacu
Ladies and gentlemen, mwakoze rero kubana nanjye, wowe cyane wumvise inkuru kuva ku itangiro kugera ku iherezo, nukuri ndagushimiye. God bless you. Receive blessings. Wakoze gufata umwanya wawe ukanyumva ukumva inkuru nakuzaniye nagutiye mu uyu munsi. Jya muri comment section umbwire ngo inkuru yamfashije iki, ese inkuru nayitoyemo iki niki. Ariko ndizera ntashidikanya yuko iyi nkuru wayikunze, ndizera ntashidikanya yuko iyi nkuru hari ikintu wakuyemo. Nawe rero mushyashya kuri iyi channel yacu, ndagusaba ngo ureba ahantu hatukura ukande subscribe. Urahabona ahantu hatukura aho ngaho, ukande subscribe ndetse ukande n'inzogera kugira ngo igihe cyose nshyizeho iyindi nkuru ujye ubona ubutumwa bugufi. Ikindi cya kabiri ndagusaba kugira ngo usharinge iyi nkuru uyihe bagenzi bawe. Inkuru nimba wakizemo wumvisemo amasomo menshi, nimba yagufashije, ntago ari byiza yuko ugumana ayo masomo utayumvishije na mugenzi wawe. Fata iyi nkuru, urabona ahantu harimeze hari nkaga flash, none urangiza handitse share, nurangiza ukandeho usharinge linki, uyisharinge bagenzi bawe, ndetse nimba bitakubangamiye ushyire kuri stat yawe kugira ngo abantu bareba stat yawe babashe kwifungura nabo bumve inkuru nk'iyingiye. Ndizera ko byanze bikunze hari ikintu ishobora kubafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Wakoze rero guhitamo Behind World Show, wakoze kubana nanjye, ni iby'agaciro kuri njyewe. God bless you. Ndakwizeza yuko ntazagutenguha, ndakwizeza yuko nzajya mpora nkuzanira inkuru nziza kandi inkuru ugira icyo wigiramo. God bless you. See you next time. Ciao. God is watching you.